umwanya w'amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge nshuti bakunzi muteze amatwi radiyo na televiziyo ubwiyunge mwiriwe ubu turi ku gatatu tariki ya mirongo itatu werurwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri uyu akaba ari umwanya w'amakuru mu kinyarwanda mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye mugwaniza rafiki aya makuru akaba agizwe n'izi ngingo zikurikira ingabo za leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ziratangaza ko inyeshyamba za emu turuwa ziri gufatanya n'ingabo z'u rwanda mu kugaba ibitero muri iki gihugu perezida w’u Burundi evariste ndayishimiye niwe utahiwe kuyobora umuryango w'afurika y'iburasirazuba eyase aho agiye gusimbura uhura wa Kenya. mu mikino ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu misiri riravuga ko rigiye kurega muri fifa senegari kubera imyitwarire y'abafana bayo amakuru ku buryo burambuye ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ziratangaza ko inyeshyamba za emuveni turuwa ziri gufatanya n'ingabo z'u rwanda mu kugaba ibitero muri iki gihugu mu kiganiro Patrick muyaya umuvugizi wa leta ya kongo yagiranye na TV5 yatangaje ko bahereye ku makuru yatangajwe n'ingabo za kongo banenga ibikorwa bya leta y'u rwanda byo gufasha umutwe wa M23 muyaya yagize ati tubona ko igihe kigeze ngo harangizwe ubufatanye bwa M23 na leta y'u rwanda igihugu ubu turi kumwe muri east african community yakomeje avuga ko ambasaderi w'u rwanda muri kongo yatumuwehejeho ejo wa kabiri na minisitiri w'ububanki n'amahanga wa kongo kuza gutanga ubusobanuro kuri ayo makuru no kureba uko ikibazo cya M23 cyarangizwa burundu mu butumwa deni Mukwege kwege umunyekongo wahawe igihembo cya Nobel yavuze ko leta ya kongo idakwiye kongera kwemera ko ibihugu byo mu karere bishyigikira cyangwa bigafasha mu veni turuwa perezida w'uburundi evariste ndayishimiye ntiwutahiwe kuyobora umuryango wa’ Afurika y’iburasirazuba eyase aho agiye gusimbura uhuru Kenyatta wa Kenya ikinyamakuru de citizen cyo muri tanzaniya kiravuga ko byari biteganyijwe ko mu nama y'abakuru b'ibihugu y'ejo ku wa kabiri tariki ya makumyabiri n'icyenda werurwe aribwo perezida ndayishimiye yari bufate iyi nkoni muri wikendi ishize umunyamabanga mukuru wa eyase pita mutuki yemeje ko koko kuba aribwo butahiwe kuyobora eyase atubura undi ni muyobozi ukurikiyeho w'inama y'abakuru b'ibihugu ya eyase muri uyu mwaka igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ejo ku wa kabiri nacyo cyagizwe umunyamuryango mushya wa EAC kuri ubu uyu muryango ukaba ugizwe n'ibihugu birindwi aho kuba bitandatu nk'uko byari bisanzwe mu mikino ishyiramo ry’umupira w'amaguru mu misiri riravuga ko rigiye kurega muri fifa senegari kubera imyitwarire y'abafana bayo iki kirego cya misiri cyatunguye benshi kuko isi yose irabizi ko abafana bayo ari bo bazanye aya matara y'icyatsi amurikwa abakinnyi ndetse bakayakoresha batesha umutwe uwo bahanganye umukino wa nyuma ikipe ya misiri yahuyemo n'iya senegari maze misiri igasezererwa kuri penaliti ni nayo misiri iri gushinja abafana ba senegali kumurika bino bitara sa mane yinjije penaliti y'insinzi bituma senegali yerekeza mu gikombe cy'isi kizabera muri katari muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri uyu mukino wo kwishyura wari uwo kwisobanura hagati y'amakipe yombi wabereye ku kibuga cya Olympique stadium cyo mu murwa mukuru wa dakar muri senegal gifite ubushobozi bwo kwakira abantu barenga ibihumbi mirongo itanu warangiye mu mikino yombi amakipe aganije kimwe kuri kimwe nyuma y'igihe cy'inyongera bituma hitabazwa amapenaliti mwese mwese abari bakurikiye amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge ntaho amakuru yacu agarukiye reka tubibutse ingingo z'ingenzi zari ziyagize ingabo za leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ziratangaza ko inyishyamba za emuveni turuwa ziri gufatanya n'ingabo z'u rwanda mu kugaba ibitero muri iki gihugu perezida Burundi evariste ndayishimiye niwe utahiwe kuyobora umuryango wa’ Afurika y'iburasirazuba eyase aho agiye gusimbura uhuruye nyata wa kenya mu mikino ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Misiri riravuga ko rigiye kurega muri fifa senegari kubera imyitwarire y'abafana bayo mwese mwese abari bakurikiye radiyo na televiziyo ubwiyunge turabashimiye nari kumwe nanjye mugwaneza arafiki naho ubutaha ayo yari amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge